Ndizi waramamagara bumushakira umurozi ntabwo namwishe mbishaka onyiba kwigendera naramukubise koko ariko wamusonje n'uyu uko byagenze ramusanze yiryamiye bakamwicira mu buriri bwe bityo bakaba batagomba kugabanyirizwa ibihano kimwe na bagenzi babo bityo bakaba bahanishijwe igifungo cya burundu. Kurikira amakuru uyu munsi na Liliane Iradukunda. Urubanza rwongeye kubera mu ruhame ku nshuro ya kabiri ruregwa mu mugore witwa Mutatsineza Sumuta kugira uruhare mu rupfu rw'umugabo we twagira Yesu Theogene afatanyije n'abagabo bane aribo Uzayisenga Alphonse, Rubabaza Vianney, Ndizihiwe ndetse na Habiryayo Athanase. Muri iyi nshuro urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwabahamije icyaha cyo kwica bose kuko utarishe yabaye mu nama yo gucura umugambi wo kwica twagira Yesu kandi itegeko riteganya ibyaha n'ibihano riteganya ko umufatanyacyaha ahanwa nk'uwagikoze. Mutatsineza yaburanye ihakana icyaha agaragaza ko ibyo yavugiye mu bugenzacyaha atari byo ahubwo ngo yabitewe n'uko mwibazwa yakubiswe ndetse agaterwa ubwoba. Twamenyanye mu gihe cy'ukwezi kumwe mu kundi twapanze ubukwe turabana. Nyuma yo kubana hashize nk'amezi abiri nagiye mubona atabasha kwita ku muryango ku buryo hashiraga ukwezi tutararyamana. Nakomeje kubibamo nibwo naje kumenyana na Alphonse ari umukiriya wanjye aje kunywa inzoga ambwira ko amunda mbwira ko bitashoboka kuko mfite umugabo ambwira ko tuzabana bisanzwe bigeze mu kwezi kwa gatanu nibwo twaryamanye dukomeza kuba inshuti bisanzwe tukajya turyamana bakomeza kubisaba ndabyanga mubwira ko bidakunda kuko twasezeranye nibwo yambwiye ngo mwemerere ambwira ko afite kuko azabigenza kuko mu ijoro ryo ku cyumweru ku manywa twavuganye ku manywa turaganira nibwo yambwiye ngo arashaka saa sita z'ijoro nibwo yaje saa munani z'ijoro ndasohoka aransuhuza ari kumwe n'undi muntu umwe aransuhuza arambwira ngo utize telefone nibwo yinjiye mu nzu njyewe nsigara hanze afite inyundo niyo bamukubise arapfa. None se kuki wabonye yinjiye afite inyundo ntuvuze induru cyangwa ngo ubakingirane baze babafate? Ndemera icyaha nagisaba imbabazi. Umusa Alphonse n'Uyisenga arihe? Ntabwo nzi aho afungiye mperuka duhurira kuri polisi. Izi mvugo zawe zo mu bugenzacyaha zurazivuga mu bushinjacyaha zurazivuga iki? Nyakubahwa perezida w'urukiko, ahubwo sinzi umushinjacyaha impamvu ahantu ahera avuga ngo ntabwo twakubiswe kuko twe twarakubiswe mu buryo bukomeye. Njyewe no mu kubazwa bari banteye ubwoba bambwira ngo nintavuga ngo nanjye baranyica. Njyewe we navuze ibyo mbona bibasha kundokora, bari bari kumbwira ngo nyine barahita bandekura ngo nsange umwana wanjye. Ibyo byose niko kubivuga. Rubabaza Vianney we yemeye icyaha ariko akavuga ko twagira Yesu ari we wagize uruhare mu gupfa kwe kuko ari we wazanye inyundo. Umugabo avuga ko bishe twagira Yesu bamukubise inyundo kabiri hanyuma Uzayisenga Alphonse akaba ari we umusonga. Tuyede muhira niho isanduruma yavutse yo kwicara. Umugabo yagiye mu nzu koko afata isumara y'ikenyera aza adusanga muri korodori muri sa hafi ya korodori. Umugabo yagiye kumubita inyundo uyu mugabo aramufata Alphonse amufashe mu by'ukuri koko ahubwo ntabwo ndetse ikintu cyo Alphonse abanje kuvuga ntayemera ntabwo ari byo bamukubise inyundo. Alphonse yaramukubise mukubita inyundo ku kuboko kubera igihunga n'ubwoba. Alphonse ati nigikubise umugabo nahise nibonera noneho amubaje ndamukubita mpita murekura Alphonse aramusonga n'aya magambo yawe. Rubabaza, uravuze ngo wabikoze utabishaka ngo wari urimo kwishyuza ko wari umwishe wari kwishyurwa nawe niba ari byo koko? Ntabwo namwishe mbishaka kuko niwe wazanye igikorewe cyo kugira ngo mucyo kuyatakira. Koresha mikoro. Ntabwo nari kumwica.
yatanze igikoresho ngo turwane ntabwo nari kumwica uwo niba kwigendera naramukubise koko ariko uwamusonze n'uyu uko byagenze ubu rero icyaha ndakemera kuko yarakoreshejwe ariko nta mugambi nari mfite yo koza kuvuga ngo ndi kwica uwo muntu ntabwo byari ntabwo umuntu najyaga kumwica ntacyo twapfaga nari nemera amafaranga yo kujya kuvura umuntu ibihumbi miliyoni imwe n'igice amafaranga yaduhaye yaduhaye amafaranga ibihumbi magana atatu hasigara amamiliyoni n'ibihumbi magana atatu ayo mafaranga niyo twapfuye nta kindi twapfuye nicyo wongera ku rubanza rwawe nanjye ku rubanza rwanjye ni uko icyo gihano mwagabanyiriza kandi nkabasaba imbabazi imbere y'ubutabera abaregwa bose urukiko rugaragaza ko bagiye bahindura imvugo kuko nko mu bugenzacyaha bose bemeye icyaha bakanagisabira imbabazi urukiko rusanga uko guhindura imvugo ku baregwa bitatesha agaciro ibyo bemeye mu bugenzacyaha kuko uburyo abo bagabo uko ari bane basobanura ibintu kandi bagahuriza ku nshingano za buri wese bigaragaza ko ibyo bavuga byabayeho naho ibyo kuvuga ko babyemejwe n'inkoni nta shingiro byahabwa urukiko rugaragaza ko kuba rubabaza Uwisenga na Ndizihiwe baravuze uko bicaraga bagategura uko bazica Twagirayezu rusanga bose bari mu mugambi umwe wo kwica nubwo bose batishe maze rubahanisha igifungo cya burundu urukiko rusanga bose bari mu mugambi umwe wo kwica kabone nubwo bose batishe nkuko biteganywa n'ingingo ya 20 y'itegeko nimero 68 akarongo 18 ryo kuwa 30 zo kwa 8/2018 iteganya ibyaha n'ibihano muri rusange iteganya ko gucura umugambi wo gukora icyaha n'ubwumvikane hagati y'abantu babiri cyangwa benshi bugamije gukora icyaha cyakorwa n'umwe cyangwa benshi muri bo urukiko rero rushingiye ku bimaze gusobanurwa byose rusanga mutatse neza Asumta Uwisenga Rubabaza Ndiziwe na Habiryayo Athanase bahamwa n'icyaha baregwa ku birebana n'ibihano ubushinjacyaha busaba urukiko kwemeza ko aba bose bahamwa n'icyaha baregwa bukabasabira igifungo cya burundu kuri buri wese uko urukiko rubibona ingingo y'107 y'itegeko ryavuzwe iteganya ko umuntu wica undi aba akoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igihano cy'igifungo cya burundu ingingo ya 84 y'itegeko rimaze kuvugwa iteganya ko umufatanyacyaha ahanwa nk'uwakoze icyaha Rubabaza Vianney Ndiziwe Evariste na Habiryayo bahamwa n'icyaha baregwa kandi bakaba baragikoze babigambiriye uko bagerageje kwica Twagirayezu inshuro nyinshi mu buryo butandukanye babona uburyo bumwe butagezweho bagategura ubundi nk'uko byasobanuwe hejuru rugasanga kandi baragikaranye ubugome bukabije hashingiwe ku kuba baragiye bamuroga ntapfe bikabababaza bakamukubita inyundo mu mutwe bagahusha nabwo bikabababaza kugeza bamuhondaguye inyundo mu mutwe bakanamuteragura ibyuma urukiko rusanga n'ubwo Uwisenga Alphonse na Rubabaza Vianney bavuga ko bemera icyaha ukwemera kwabo gushidikanywaho kuko bavuga ko nyakwigendera yabaye nyirabayazana w'urupfu rwe kandi nyamara baramusanze yiryamiye bakamwicira mu buriri bwe bityo bakaba batagomba kugabanyirizwa ibihano kimwe na bagenzi babo bityo bakaba bahanishijwe igifungo cya burundu icyemezo cy'urukiko urukiko rwemeje ko Mutatsineza Asumta Uwisenga Alphonse Rubabaza Vianney Ndiziwe Evariste na Habiryayo Athanase bahamwa n'icyaha baregwa bahanisha igifungo cya burundu buri wese utegetse ko amagambo y'urubanza bayasonerwa urukiko kandi rwagaragaje ko ibimenyetso by'icyaha bishingira ku kuba Mutatsineza aragize uruhare mu rupfu rw'umugabo we birimo no gukingurira abicanyi ndetse akabacungira ko nta muntu ushobora kubagwaho ariko kandi bigashingirwa no ku nyandiko yiyandikiye mu bugenzacyaha kurikira amakuru uyu munsi na Liliane Iradukunda.